Yesu ashimwe mwene data. Reka tuganire ku jambo ry'Imana dusanga muri Yesayi ibice 58. Turasoma duhere ku murongo waho wa 6. Twumve icyo Uwiteka ari kutumenyesha umunsi wa none, icyo ari kudushakaho. Ni kenshi tugerageza gusenga, ariko gusenga kwacu kwashimisha Imana, wasenga gute bikanezeza Imana cyangwa se bikayishimisha. Intego yawe igomba kuba mu gusenga kandi unakiranuka. Intego yawe igomba kuba mu gusenga kandi ufite n'icyo ukora kugira ngo ugire umugisha. Ugomba kuba ufite uko wigomwe mu buzima bwawe bwa buri munsi. Reka dusome ijambo ry'Imana rero twihuse mu izina rya Yesu. Twasanze ari Yesayi ibice 58 uhereye ku murongo waho wa 6. Hari kuvuga ngo ahubwo kwiriza ubusa nshima nuko mwajya mubohora abantu ingoyi z'urugomo, mugahambura imigozi y'uburetwa, mukarenganura abarengana. Icyo ni Imana dushakaho, kugira ngo gusenga kwawe kumvwe nuko uba ufite icyo wakoze cyanezeza Imana cyangwa kikayishimisha. Iyo warengeye mugenzi wawe, iyo wafashije mugenzi wawe, binezeza Imana. Rero niyo mpamvu Imana ishaka yuko hari icyo wakora kugira ngo kinezeze Imana. Bene data, Imana iradukunda kandi iratwishimira nuko bwije nuko bukeye iyo dukoze neza kurutaho none. Murongo wa 7 kuvuga ngo kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonje, ukazana abakene bameneshejwe, ukabacumbikira bakaba mu wawe. Rero niki Imana dushaka bene data? Ese niki wakoze cyanejeje Imana cyangwa cyashimishije? Ahangana ari kuvuga ngo kandi ukarekura ugatanga ibyo kurya byawe, ukagaburira abashonji, ukazana abakene bameneshejwe, ukabashyira mu nzu yawe. Wabona uwambaye ubusa ukamwambika, ntiwirengagize bene wanyu. Nibwo Imana izakugirira neza, nibwo izumva amasengesho yawe ikishima. Nicyo ishaka icyo ukorera Imana kugira ngo kinezeze. Maze rero umucyo wawe uzahera ko utambike nk'umuseke, ubukire bwawe buzatoha vuba. Icyo nicyo kizanezeza Imana, igatuma iguha umucyo mu nzira unyuramo, ntiguteze uburwayi, ntiguteze ubukene, ukagira ubukire bugatoha cyane. Ngo ubukire bwawe buzatoha vuba, ngo gukiranuka kwawe kuzakujya imbere. No gukiranuka bizanezeza Imana icyo gihe niba uzaba wakiranutse neza, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kizaza kikugose impande zose. Maze nutabaza Uwiteka azagutabara, nutaka azavuga ati ndi hano. Ayo niyo masengesho Imana ishaka. Nusenga ugakiranuka, ugakora ibyo byose, ukambika abantu, ukabagaburira, ugafasha bagenzi bawe ndetse nabo mu muryango wawe, ibyo bizanezeza Imana. Uko niko gusenga kwawe ko Imana yabona bikayinezeza. Kurenganura abarengana, kurekura ugatanga ibyo kurya byawe, ugahereza abandi, ukagaburira abashonji, ukazana abakene bameneshejwe iwawe, ukabacumbikira, ukambika abatambaye. Kandi ibyo byazanezeza Imana, ikakugirira neza, ikagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ntiwirengagize bene wanyu. Ariko abantu benshi tujya twirengagiza inshingano, tujya twirengagiza inshuti, tujya twirengagiza abavandimwe, tugakora ibyo twishakiye kandi byitwa ngo twasenze, ngo twiyirije, ngo twafashe umwanya. Turasenga kenshi, nitukora neza tugafasha bene wacu, Imana izatugirira neza. Ngo nubikora umva umugisha uzagira, uzabona umucyo, uzagira ubukire, uzakiranuka, Imana ibibone. Uwiteka azaguha icyubahiro, nutabaza Uwiteka azagutabara. Ibyo nibyo Imana igushaka, ngo genda ubyubahirize. Uko gusenga kwawe kuzakubera umugisha, kandi nutabaza Uwiteka azagutabara. Ukijamira avuga ngo ntabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Duhura n'ibiruhije byinshi, duhura n'indwara, duhura n'amagambo, duhura n'urugamba, ariko iyo dutabaje Uwiteka twumva vuba, akumva gusenga kwacu, kuko tuba twakiranutse, tukazamo umugisha. Akira neza ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Amen.